Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri Gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese, ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana, Ezekiyeli 16, umurongo wa 8. Haravuga ngo: "Nuko nkunyuzeho ndakwitegereza, mbona ugeze igihe cyo kubengukwa, maze ngutwikiriza umwitero wanjye, nambika ubwambure bwawe, ndetse narakurahiye nsezerana nawe, maze uba uwanjye, niko Uwiteka avuga." Amen. Reka rero muri iki gitondo dutakire Imana, tubwire Imana ngo: "Mana, utwambike, udutwikire, udutwikire, uduhishe, udupfuke." Haleluya, haleluya, haleluya. Ngo: "Ndetse nsezerana nawe isezerano." Ubwire Imana ngo: "Mana, hari amasezerano dufite Imana yadusezeranije." Twongere twibutse Imana amasezerano muri iki gitondo. Ubwire Imana ngo: "Mana, ibuka ibyo wansezeranije, ibuka Kirisito." Tumubwira twibuke, kuko ni umwami mwiza. Maze ngo: "Nuko nkunyuzeho ndakwitegereza, mbona ugeze igihe cyo kubengukwa." Imana igirire neza abantu bageze igihe cyo kubengukwa, nabo tubatakire. Batarabona aba fiancé bababenguka bababone, bababone. Imana ibakingurire, bahure n'abo Imana yabageneye. Ntabwo Imana igiye kubarema, ahubwo bariho. Imana ibahuze nabo. Abantu bose bageze igihe cyo kubengukwa cyangwa se bifuza abababenguka, bifuza ab'Imana yabaremeye, ibahuze mu izina rya Yesu Kirisito. Reka dusenge Imana. Mana, turagushimiye, tugusize hejuru, uri mwiza, niwubahwe, niwubahwe Papa, niwubahwe. Ni wowe utugirira neza, uduhaye ubuntu. Kubaho ni wowe ubitanga. Iyo uvuze ngo umuntu abeho abaho, iyo uvuze ngo byemere biremera, kandi ni ukuri urabidukoreye. Ni imbabazi zawe, ni urukundo rwawe rwinshi, wowe uri mudahemuka, turagushimiye. Nyemerera uganze buri saha y'uyu munsi, tuyirambitse mu biganza byawe mu izina rya Yesu. Turacyagutakira Mwami, turacyaguhendahenda. Ndatatse ngo uyu munsi ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uyu munsi ubuntu bwawe bukore. Mwuka Wera w'Imana, niwe dutakishije. Turatatse kugira ngo buri saha y'uyu munsi wowe ibyo wemeje aba ari byo biba gusa, ubuntu washyizeho aba ari bwo busohozwa kuri twe. Turasengera Mwami abantu bageze igihe cyo kubengukwa bibukwe, bibukwe. Bari kukwibutsa amasezerano. Waravuze ngo abakwiringira bakakwizera, abo ngabo bazaba amahoro masa. Ni igihe cyo kugira ngo usohoze ibyo wasezeranije. Mwami, ibuka isezerano, turagutakiye. Mwuka Wera w'Imana, ibuka isezerano, ibuka, ibuka Data, ibuka amasezerano waduhaye, ibuka amasezerano dufite. Aya masezerano ni wowe wo kuyasohoza, aya masezerano ni wowe wayasohoza Yesu, aya masezerano ni wowe wagaruka ku bantu bawe. Wongera wibuka amasezerano. Uri Imana itibagirwa, uri Imana idasinzira. Mwuka Wera w'Imana, wowe ntusinzira. Haleluya! Haguruka, haguruka usohoze, haguruka, haguruka ukore mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu Kirisito. Ndasenze Mwami kugira ngo umuntu wese ugeze igihe cyo kubengukwa, Mana, umwibuke, ubibuke. Ndabatakiye iki gitondo, ndabatakiye uyu mwanya, ndabatakiye ubwo buntu nububamanureho, nubahuze, nushyireho uburyo bwo guhura, nubahuze n'abo wabaremeye, nubahuze. Igihe ni iki Mwami, nubahuze basohoze umugambi wawe ku isi, nubahuze Yesu. Abafite icyangiro ukibakureho mu izina rya Yesu. Abatari kubona icyo gukora ubahumure amaso, abayoboye gufata imyanzuro ubahumure amaso, abo bahuje nabo ariko bakaba bananiwe gufata imyanzuro, abo nabo bahumure amaso mu izina rya Yesu. Ndabatakiye. Turatakira urubyiruko mu gihe nk'iki, Mwami, kugira ngo urubyiruko rugarukeho, abajene bagarukemo, Mwami, amaso yabo ahumuke, amaso yabo yakingure, ubereke umugambi wawe kuri bo, Mwami, bakumenye mu izina rya Yesu, bagendere mu kuri kw'ijambo ryawe, maze basohoze icyo wabaremeye, Mwami, mu izina rya Yesu. Yesu, Yesu, dutwikire ngo maze ngutwikirize umwitero wanjye, nambike ubwambure bwawe. Turasenze, Mwami, dutwikire mu gihe nk'iki, dutwikira Adonayi, dutwikire Mwuka Wera w'Imana, dutwikire, twikire imibiri yacu, twikire imitima yacu, twikire umwuka wacu, dutwikire Yesu, dutwikire, dutwikire mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya! Mu izina rya Yesu utwambike, mu izina rya Yesu Kirisito, mu mwuka wacu twambike, mu buzima bwacu bw'ubufatika utwambike, mu izina rya Yesu utwambike kurabagirana, utwambike, utwambike ubwiza bwawe, utwambike igitinyiro cyawe, utwambike amahoro yawe, utwambike ubundi buntu, mu izina rya Yesu Kirisito, kubw'imbabazi zawe, Mwami, utwambike ahantu hose mu buzima bwacu hari ubwambure, utwambike, utwambike, Mwami, utwambike, kuko nutwambika ntituri busebe, nutwambika turi bumererwe neza, nutwambika isoni zirahunga, nutwambika, haleluya, turamererwa neza. Izina ryawe niryamamare. Turagushimiye, Mana, turagushimiye wowe usezerano natwe isezerano rizima, wowe ugiye gusohoza amasezerano. Turagushimiye ko ari wowe wenyine watubonye, ukatwitegereza, ukatugirira neza mu gihe nk'iki. Mwami, tugirirwe neza nawe. Urakoze, Yesu. Uyu munsi unyemerera utegeke, byose birakumvira. Uyu munsi unyemerera uganze, uyu munsi unyemerera uvuge, biremera. Uyu munsi unyemere kuri buri saha y'uyu munsi, mu izina rya Yesu Kirisito. Oh haleluya! Udutwikire umwitero wawe, umwitero wawe uwo dutwikirize, utwikire amazina yacu, utwikire ibyacu n'abacu, mu izina rya Yesu. Udutwikire, uturinde akaga n'amakuba, udutwikire, uturinde abazima babi, udutwikire, uturinde ibibi, udutwikire mu nzira zacu zose, udutwikire, Mwami, muri buri domaine y'ubuzima bwacu, udutwikire, Yesu. Urakoze, Papa, singizwa, ni wowe Mwami. Mwuka Wera, ngushyize hejuru. Mwuka Wera, ni wowe ufite igitwikirizo kidukwiriye. Mwuka Wera, ni wowe ufite igitwikirizo icyo dukeneye, kuko ureba, ukareba n'ejo hazaza hacu. Kirisito niwubahwe. Mwuka Wera, tugusize hejuru. Yesu ni Imana kandi ariho, Yesu ni muzima. Haleluya, haleluya, amen, amen. Umunsi mwiza. Uwiteka abahuze n'abo yabageneye, abagejeje igihe cyo kubengukwa. Kandi ndasenze ngo Uwiteka agumye adutwikirize umwitero we, atwambike ubuntu bwe no kurabagirana, kandi asohoze amasezerano mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Reka nkwibutse ukore subscribe niba ari ubwa mbere kuri iyi channel, kandi mwibuke no gukora share iyo audio cyangwa se video igufashije. Ibuka gukora comment, cyangwa se hari ibitangaza Imana yagukoreye muri aya masengesho ya mu gitondo, jya udusangiza ku buhamya, wandike aho muri commentaire. Shalom.